dukomere twese tugende tujye mu mamodoka, tujye mu mamodoka, tujye mu mamodoka, twihangane tujye mu mamodoka, dukomeze twese tujya mu mamodoka kugira ngo dusindagize gusubira ni byiza mu dukomeze tujye mu mamodoka kugira ngo dukomeze by'umwete. Dutera intambwe rwose kugira ngo duhite tujya mu mamodoka, tujya ku rusengero. Ni ku Gasave, ni hano hakurya, ni hafi cyane. Ibikaba by'umukara. Kristo no gupfa n'inyungu umukristo wese n'umuriro w'ijuru urimo zigaye
umukiza niwe Kristo no gupfa n'inyungu umukristo wese mucho ukuri Kristo no gupfa n'inyungu umukristo wese umuriro w'ijuru ririmo zibaye reka abashumba twigire bugufi hanyuma abashumba barakomeza kwihangana ntabwo byoroshye murakoze reka n'ubundi umushumba Atanaza tuyobore muri uyu muhango adusabire umugisha imiryango ndetse anadusabire ihumure ko nk'uko bigaragara imitima irashenjaguritse kandi ibyo koko ikwiye gushenjagurika reka dusenge Imana ariko navuga ku ijambo rimwe gusa Imana ibingibi ni twebwe byatunguye bitungura buri muntu wese inajya kwigendera byaramutunguye ariko Imana yo ntibyayitunguye abasigaye rero mukomere dukomere Imana yashimye gucyura Mose kubera ko yabona ko imirimo yagombaga gukora yarayirangije nubwo abisirayeli bataragera mu gihugu cy'isezerano amucyura iranamubika ibwira Yosuwa ngo umugaragu wanjye yarapfuye nawe muri izindi nshingano mwihangane rero mukomere inshingano Esita yari afite yarazirangije ahasigaye mbere yuko mwasigara muri ba Yosuwa mufate inshingano zanyu namwe muhumure Imana ntabwo ari ingome yakoze ibyo igomba gukora mwihangane mukomere nubwo bikomeye ariko birashoboka Imana yo mu ijuru Imana yacu twite Imana yacu kandi biri tubwira neza yuko mu makuba n'ibyago niho uboneka cyane kuko ngutabara umukiranutsi muri byose turagushimiye rero kuri aha ngaha ntidushidikanya rwose guhari hari amarira menshi hari agahinda kenshi ariko twibutse ko nawe ukiri mu isi wagiye mu kiriyo watabaye umuryango wa Lazaro wagiye usanga bari aho bose bacitsemo igikuba bararira nubwo wari uzi ikiri bukore ariko nawe wararize bigaragara ko umutima umubiri w'umuntu uhorana intege nke kwakira ubushake bwawe biratugora Mwami Imana uratuzi uzi neza ko turi abantu ariko hari intege nke zacu n'imbaraga zawe zuzura turagusabye kugira ngo uhumurize buri muntu wese mubere ibyiringiro bizima umurike mu mutima uri umwe
mwami Imana yacu weyure igicu cy'umwijima kigende maze umucyo wawe umurike. Turagushimiye mitima irababaye irashenjaguritse ariko we wayomora n'uhoza abantu bikemera. Urakoze Mana ko wumvise gusenga kwacu. Ngaho rero tugiye kuva hano twerekeza hariya ku rusengero ndetse n'izindi ngendo tuza gufata, ugendane natwe kandi ukomeze kuba hagati muri twe, ukomeze kuduhumuriza Mana, ukomeze gutanga indirimbo z'amazamuka, kuko muri ibyo yaravuze ngo mu gihe cy'urupfu nikigera ngo nzaza nishimye nezerewe. Ariko ntibyoroshye, ntabwo byoroshye kubifata no kubishyikira, ariko dukeneye guhumurizwa nawe. Urakoze rero kutugendesha ukadufata ukuboko hataringaniye ukagenda uharinganiza ukuri Imana yacu. Turagushimiye kubise gusenga kwacu mu izina rya Yesu, amen. Gahunda ikurikiyeho tugiye kujya ku rusengero, abantu bari bafite indabyo barongera bazisubizaho zari ziri mu mamodoka, hanyuma na ba basore bari kudufasha bigire hino nabo, ariko abantu b'indabyo badufashe. Tugabanyuke mu nzu kugira ngo
Kigali ndetse no mu zindi ndembo. Ndagira ngo mwese mwebwe mwikaze kandi Imana ibamugisha, mwakoze kuza gutabara, Imana ibane namwe. Ndagira ngo kandi twakire korali Amahoro ndetse na korali Silowamu, mwakoze namwe mwebwe mwikaze, Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo twakire kandi umuryango tubwire wihangane, Imana ibakomeze, namwe mwebwe mwikaze kandi mwihangane, Imana yo mu ijuru ibahe imbaraga mu gihe nk'iki ngiki. Ndagira ngo twakire abakozi b'Imana baturutse ahantu hatandukanye, ari abavugabutumwa, ari abashumba, baturutse ahantu hatandukanye muri izi ndembo, aba hano muri Kigali ndetse no hanze. Mwakoze kuza gushyigikira umuryango kandi no gutabara, Imana ibamugisha. Turi kumwe n'abashumba b'amaparuwasi baturutse Nyagatare, mu rwego rwa Nyagatare. Turi kumwe n'abavuye Nyabisindu, turi kumwe n'abavuye hirya no hino muri izi ndembo. Mwebwe mwikaze, mwakoze cyane, Imana ibamugisha, kandi uyu mwanya namwe Imana ikomeze ibagirire neza. Ndagira ngo munyemerere n'ubundi muri uku kwakirana bamenyeshe ko turi kumwe n'umushumba w'ururembo rwa Nyabisindu. Imana imuhe umugisha, yakoze kuza hano mu muryango, mu mugongo umuryango ndetse no gutabara. Imana imuhe umugisha. Ndagira ngo musabe yegere hino ndetse n'umushumba w'ururembo rwa Ngoma, mu izina ry'abashyitsi bose, bibaye byiza bahaguruka mukegera hino ko bibaye byiza, hanyuma tukakirana twese uko turi benshi. Twagombaga kuba turi kumwe kandi n'umushumba w'ururembo rwacu rwa Kigali, ntabwo yabashije kuboneka kubera imirimo arimo, hamwe n'abashumba b'amaparuwase agize ururembo rwa Kigali nabo kubera umwiherero barimo wa ku cyumweru, niyo mpamvu batabonetse hano. Ariko nabo badusabye kugira ngo twihanganishe umuryango kandi twihanganishe itorero, twihangane mu mwanya nk'uyu nguyu. Imana ibamugisha. Hari ubundi umushumba w'ururembo rwa Nyabisindu abasuhuze. Abasuhuje kandi nkomeza kubabwira ngo mukomere, Imana ikumenya. Yesu ashimwe. Tushimizwe na Yesu kandi tukomeza kubabwira ngo mukomere. Munyemerere n'ubundi twese twakirane, byihanganire. Duherekeje umukozi w'Imana wakoreye Imana kandi Imana yashimye ko mu gihe cye atabarwa. Muhaguruke twakirane, duhane ikaze twese muri uyu mwanya. Tumara kwakirana, turasaba korali Silowamu iturimbire indirimbo imwe igize vuba. Imana ibamugisha. Twihanganishe kandi umubyeyi umushumba Kayijamahe ndetse n'umuryango wose, kandi Imana ikomeze bihanganisha. Twakirane twese kabiri gatatu. Amen. Imana ibamugisha. Twese mwihanganishe. Korali Silowamu baturimbire indirimbo imwe bagize vuba.
abandi rero baratera hariya
turashobewe ariko ntitwiheze turarengwa akarengane ni kenshi dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima turashobewe ariko ntitwiheze turarengwa akarengane ni kenshi dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa Imana ishimwe kubihori turangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo ntabwo twizi inkuru nziza hose Imana ishimwe cyane tukihora turangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo ntabwo twizi inkuru nziza hose twiteka nicyo gituma tudacogora kandi nubwo umuntu w'inyuma azaza umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka gushya ibyo